sinababwiye ubushize ko natangaye umuntu agatumiza fanta naho kumbe ni umukunzi wa vino bakazana koka akayitereka none gicambwe ko mwene data umukunzi wa vino iyo mu kirahure yashira agasubira kuri reception bakamufungurira abareba tukabona koka ariko indani tuvuga ngo amen amen. nigeze kubibona ariko sinzi nibara ariko naha byoba bihari tugera ahantu wawe warwereka ngo dushike barabatse umucuranzi ari he ngo ntaraza hari ngo ariko ashobora kuba ngo akiyayanywa ariko namara kunywa muramutegereje ngo timwamubwiye ngo yewe ngo azacuranga yewe mwama mureka nyine ngo kubera ko azacuranga uwo munsi bagize u Rwanda ndamurinze ndasiga mubabwiriye muze muvuze ingoma gatoya kasigaye katarimbuye tuvuge ngo amen gatoya kasigaye kigitabo dusomye ni igitabo cya Yosuwa niwe wasimbuye Mose amaze gupfa Uwiteka ngo araza aramubwira ngo Yosuwa we ni wewe mbonye tuvuge ngo amen amen. haleluya haleluya wosubirira Mose Yosuwa ngo aje gutinya Uwiteka ngo aramubwira ngo umva Yosuwa we nguko nabanye na Mose ngo niko nzabana nawe tuvuge ngo amen nabireke yego aramubwira ngo umva murebe hano tuvuge ngo amen aramubwira ngo umva uko nabanye na Mose ngo niko nzabana nawe Uwiteka amubwira ijambo ryiza aramubwira ngo humura komera kandi ushikame turi kumwe tuvuge ngo amen uko nabanye na Mose uko navuganaga na Mose uko natabaye Mose ngo niko nzabana nawe rero ngo humura witinya tuvuge ngo amen amen. Yosuwa twavuze ngo arabwiga ngo genda urimbure usembe haleluya iri ni sengesho kumeneyo mutima icyo nsaba tugumane niba ubwiye umugisha iri ni sengesho kumeneyo mutima icyo nsaba tugumane niba ubwiriye umugisha haleluya ni muri bimwe dusaba kurimbura no kumva n'ukumvira ijambo ry'Imana Paulo ngo yandikire Timoteyo haleluya aramubwira ngo umva Timoteyo ibyahumetswe n'Imana byose ngo bigira umumaro haleluya ibyahumetswe n'Uwiteka byose ngo bigira umumaro wo kutwigisha no kudukuza ngo kugira ngo umuntu w'Imana ngo abashitse afite ibimukwiriye umuntu w'Imana ngo abashitse afite ibimukwiriye byose kandi kimwe mu ijambo ry'Imana ritubwira ni ukwirinda icyaha tuvuge ngo amen amen. Paulo abyandikira Abaroma mu gice cya 13 n'umurongo wa 13 arababwira ngo nuko bene data citonderwa ngo tudasinda ngo tudasambana ngo tutagira ibiganiro bibi ibyo bitatu tudasinda tudasambana tutagira ibiganiro bibi ikintu cishe muri mu kubona cyamaza amavuta n'ibindi ni ibiganiro cyo ni kimwe icya kabiri no guforota no gusinda abaforode sinababwiye ubushize ko natangaye umuntu agatumiza fanta naho kumbe ni umukunzi wa vino bakazana koka akayitereka none gicambwe ko mwene data umukunzi wa vino iyo mu kirahure yashira agasubira kuri reception bakamufungurira abareba tukabona koka ariko indani tuvuga ngo amen amen.
bakagenda bagashiramo yamara kamaza yihuta kamushira kumwokoka yamara kamayitereka twareba tukabona hateretse vide ya koka ariko indani hari agasembuye. Paulo aravuga ngo mwumve mbabwire mutagira ibiganiro bibi ngo mudasinda. Dufite abantu n'ubu kama kuimba na shetani anaimba wala kuimba sio njia ya uzima. Usijivune. Kama ni kufunga na shetani anafunga wala kufunga sio njia ya uzima. Nakwambia usijivune. Wacheni kidomodomo. Maandiko yasema wazi kama mtu akifa matendo yake yamfuata, muzigo tabeba mwenyewe. Tuzamuri ibiganza by'Imana icyubahiro. Haleluya! Isoni kabiri ngo tudasinda. Nigeze kubibona ariko sinzi nibara ariko naha byoba bihari. Tugera ahantu wawe warwereka ngo dushike barabatse umucuranza ari he ngo ntaraza. Hari ngo ariko ashobora kuba ngo akiyayanywa ariko namara kunywa muramutegereje ngwi timwamubwiye ngo yewe ngo azacuranga we yewe mwama mureka nyine ngo kwera ko azacuranga. Uwo munsi bagize u Rwanda ndamurinze ndasiga mubabwiriye muze muvuze ingoma kandi ndamubwira ko arimwe mwambwiye amakuru kuko nditubana batinye kukubwira ariko barabizi. Tuze tuvura ikintu tudasinda tudasamba. Kubita baze wumva uko twamubwiye. Hari igihe biza bica no mu ndirimbo kumva uko babwiye umuntu. Tuvuge ngo amen. Amen. Manuke babwira makuru. Tuvuga ngo amen. Amen. Ndamubwira tumva rero nkubwira makuru. Uri umunywe nubwo ugira impano ariko uzumwa kandi ugenda ubireke kandi nutabireka baze bavuza ingoma sente banza timuzi yaje habanje kuza ikoreshwa amapine apana umuriro amabuye ya disketi tuvuge ngo amen. Twagera mu giterane hakabiga batubwira ngo yakaye
murakoze kandi byose tuzatuma tubitambutse dushimiye ko mwadutumiye tuvuge ngo amen famiye ya Kiriki n'umudamu n'abandi mufatanije mwagize neza kudutumira tuvuge ngo amen amen ukumvuze komite yose turashimye n'abandi bose inshuti twahuriye ahangaha mwumve rero mbabwire ukuntu yose wabyagenze tuvuge ngo amen amen kandi turabishimiye bacu ngo arangize arabwirwa ngo urimbure ngo ntugire icyo uzosigaza tuvuge ngo amen amen urimbure kandi uko kurimbura byavugaga iki ukureho akantu kose ngo ararimbura niko biri zivuga ngo ararimbura ngo ariko asiga Igaza n'Igati na Ashidodi ndababwira ibintu byabaga muri iyo midugudu itatu Igaza niyo kwa baderira Derira Igaza wamaze imbaraga umukozi w'Imana ngo ariko natangaye ngo yahoraga amubwira ngo ese urankunda ndumuze ututuzina zantekereza ko tuhagira source arangwa urankunda ngo ye mbwiraho imbaraga ziri mureke mbabwire mwabana amasengesho abantu barimo gutanga password y'imbaraga zabo abantu barimo gutanga password ngo aramubwira ngo urankunda ngo yego ngo mbwiraho imbaraga zawe ziri yamabanza aramubesha ngo iyo bampambiriye ngo imigozi mishashi itaragira ikindi hambire ngo aho ngaho automatic ngo imbaraga zibashize Derira nti yari afite mission yo kubaka tabiga ngo uzobyare hungu nakoga yari muri mission akamahita yihamagaza ubwo bakamamuhambira yamara ngo akamukorongo wahera abafilistiya baraje ngo iyo migozi ngo ikamera ngo nkakurya ngo kurudodo ruhuye n'umuriro araruha ngo azanaga ngo akasinziriza ngo bena ugeza usinzirira kandi naratangaye muzi ngo ko hagira urundi rupfu rukomeye bibiri zivuga ngo amurembeje nk'uwenda gupfa ko birivuga ngo amurembeje nk'uwenda gupfa muri make aremze bene ibi muzabura ibigaza amugejeje muri koma ngo yamamubwira ngo mva kandi isezerano rya Samusoni ko ndareba iminota ndayizi isezerano rya Samusoni marayika wenyine yaramanutse abwira nyine kandi wumve muvande abonemera abwira mama wiwe mu murima apana mu cyumba cy'amasengesho yari mahinga uko marayika yamaze kugira ngo mada ngo ntusiko mwabuze umwana ngo ariko mugiye kuzara dore rero icitonderwa ngo ubanze wirinde vino ibi ngibi ubisindisha ubugiye kubire nabyo icyakabiri namara kuvuka ngo icyuma cogosha ngo ntikikamugere ku mutwe ubwo azaba umunaziri madame yamatango akabwira umugabo tumenya makuru baduhaye isezerano ryo kuzara ariko abagabo ni sawa atse ninde wari guhaye ngo ni umuntu wansanze yitwa nde none uko izo nibiba tuzomenya tujana ishimwe hehe apa bagiraga ishimwe apana nkibi byanyu ngo ishimwe mfite ngo ntangira haleluya ngo mzinira igisirimba ngo nawe ngo noko ngo Imana ibaho ibo bageze bavuga ngo Imana irakoze duture bakazamukana ituro ry'ishimwe ariko apana ngo gwere ngo mzinira ngo mumzinira igisirimba ngo haleluya ngo nawe nterera haleluya nka 3 ngo amena ngo namwe ngo munkomera amashi ngo Imana tuganze ariko yo ni VIP baguterere haleluya bakuririmbire bagukomera amashi baba haleluya ngo agiye ngo ashitse ngo yamasengo uwo mugabo ngo aravuga ngo ma urya muntu wabonekeye madame ngo naje azoniyereke tiyasubira kubonekera umugabo abonekera umudamu kandi ubwa kabiri ngo ari mu murima ngo amubonekera mu maso ngo ni wowe twavuganye burya mbere ngo yego ngo usigaye aho nje kuzana umugabo yamamubwira ngo ngwino niba ari wewe hagarara nze kuzana umugabo
yamazana umugabo yamamubwira ngo aho nguyu gaturabahuje n'uyu. Muzi uko umugabo yamubajije bwa mbere yamamaza ngo ni wowe wavuganye na madame mbere. Umugabo Mareka ati yego. Ngo none wamubwiye gute? Amusubiriramo. Iwe yamamaza ngo none urinde ngo kugira ngo ibyo nibisohora ngo tuzoje gutanga ituro gishimwe. Aravuga ngo uzoje mu batanzi. Karbela safari changu wangi la hamlai mwana kila safari hanglo jangu mwana tuvuge ngo amen. Ico ni kimwe uwo nguwo yari ifungu litumara tunagutambe kubera ijambo ryiza uvuze aramugatoya jewe nuko gusa icyo mbabwiye muze muje mutanze tuvuge ngo amen. Amen. Turi kumwe ba? Yego. Tuzamura ibiganza rero. Haleluya! Uwo numwe abantu bagomba kurimbura n'umwuka w'igazi. Gas. Reka mbabwira ka kabiri. Ndagwana amasaha. Naho biti Gati. Gati niyo kwa Goliati. Goliati w'Igati. Yahoraga ngo atuka ubwoko bw'Imana, ngo akabutukana n'Imana yabo. Yageze abwira Isirayeli umwe bose n'umwana mu ndake. Dawidi ngo arahagera umunsi umwe. Tuvuge ngo amen. Amen. Dawidi we. Iri ni sengesho kumene y'umutima ico nsaba tugumane iba ngiriye umugisha. Umunsi umwe Dawudi ngo ageze ku rugamba ngo asanga Goliati karatuka ubwoko bw'Imana ngo akabutukana n'Imana yabo. Dawidi arababara cyane. Umuhara muri nzaravuze ngo biramubabaza ngo aravuga ati sindumva Imana itukwa. Ariko abaza ibintu yabajije ibintu birindwi ariko reka mvuge bibiri gusa. Icyambere ngo yegereye arabaza ngo ese uyu hawe utuka ubwoko bw'Imana ninde? Umunsi Imana ikura ubwoko bwayo iyo bari baragiye iminyago uyu mugabo yarahari ngo baravuga ngo avuga kandi ka kabiri niko kanejeje ngo arabaza ngo ese muri iriya miryango 12 ngo muri ziriya nzu bari bazizi. Tuvuge ngo amen. Mureke mbabwire umunsi Yesu tuvuge ngo amen. Amen. Trop de faridela Karmeza faride Eliya ku musozi Karmeli mbabwire umunsi yarahanganye n'ingabo za Bayali n'iza Asheri. Muzi ikintu yakoze bamaze kunanirwa bamaze kwamiriza byanze ngo arababwira bwa nyuma ngo ese ngo arababwira ngo nimunzanira amabuye. Tuvuge ngo amen. Amen. Ngo 12 ngo ageze 12 ngo umwe muri bo kandi umuriro wari utaraza ngo yamavuga ngo ubwo akuruye ziriya nzu 12 turatsinze. Ubwo gusa zikuruye ngo arabaza ngo muri iriya miryango 12 ngo abarizwa mu buhe agira iyihe adresse ngo baramubwira bati nta nimwe ngo yabavuga ngo ubwo adafite adresse arapfuye. Muze mwumva kwizera tiyabaza ngo ese azopfa gute ngo yamatangira kubaza ngo ese ngo uwo mwica bo muhike kandi abanyabwo bababaza amakuru. Tuvuge ngo amen. Bamambwe dufite amakuru abiri. Icambere umwami yaravuze ngo uwo kwica kiriya gihangange ngo yo banza kamukizanya na famiye yose. Aravuga ati cyo gihembo ni cyo sawa. Ica kabiri ngo yo mushingira umukobwa we. Ndi ku ijambo rivuga ngo murimburi akasigaye katari kariya gatoya kariya muri mukubona umuntu yakageraho akamakiri kandi kazagatangara umuntu azayihana neza kamanuka yaje kugeraho ngo nibindi umwana Satani yanibagije. Satani ntazayibagiza ahubwo azayibutse. Tuvuge ngo amen. Amen. Haleluya. Iyo sonya gatabo ku mugenzi kazavuga ngo umunsi umwe mukristo ngo yaravuze ngo mvuye mu mudugudu w'irimbukiro ndimo ndaje mu Rurembo Siyoni. Apoloni ngo amuhagara mwuka wa Shidoti niyo yari santre y'ibigirwamana. Za dagoni zose iraremba la irakubana dagoni ucayaguye. Tuvuge ngo amen. Amen. Niyo mwuka wa Shidoti. Ariko reka ndeke gutinda kuri ibyo.
ndavuga gusa abantu nka babiri bumviye Imana n'ibyiza bagezeho gira dusose tuvuge ngo amen Amen. ntabwo twogarukira kuba nyantege nke gusa reka tuvuge abantu bumviye Imana bagira icyo bagera Bibiliya ivuga umuntu wa mbere tuvuge ngo amen Petero ngo arimo aroba tabaca butumwa bwiza uko bwanditswe naro ngo akesha ijoro ngo ntacyo afashe ariko Yesu ngo aramubwira ngo Petero we muze mwumva ukuntu abandi bazabumva aramubwira ngo niki aramubwira ngo mwana twakesheje ijoro ariko ntacyo twafashe aramubwira ngo Petero we manura incundura muje muhenge mu yandi magambo aba yaramubwira ati mwana ibyo kuroba tubwira ivanjiri ariko ibyo kuroba turabizi burakeye kandi iyo bukeye tibaza bafata amafi ariko avuga ikintu ciza ikintu cyane nuko yavuze ngo ubwo ari wowe ubivuze ubwo ari data bizoshika imvugo yiwe ni hame tegerezo usinesaha ubwo ari data bizoshika tuzamura ibiganza haleluya aravuga ngo ubwo ari wowe ubivuze gusa ubwo ubivuze zanumva Imana zanumva ubwo ubivuze ngo reka mbikore ubwo ubivuze hari icyo yambwiye ndi mu nzozi ndota ubu nizeye yuko itabeshe hari icyo yambwiye nsengera mu butayu ubu nizeye yuko itabeshe uyu munsi ntiwongere kubura amahoro mu mutima ujye uvuga uti data ntabwo wabeshe iri joro nusinzira wizigure cyane ujye uvuga uti data ntabwo wabeshe oya ujye uvuga uti Yesu ntabwo ubesha ujye uvuga uti data ntabwo wabesha oya ujye uvuga uti Yesu ntabwo wabeshe muzamura ibiganza Amen. tuvuge ngo amen Amen. iyi Imana ivuze ukumva hari icyo Imana izikora Imana sinzi ukuntu abantu babwa Imana ni data tuvuge ngo amen Amen. kandi ni inyembabazi Hallelujah. Imana ni inyembabazi izibabarira Tima esalarie. kamvuga uwa kabiri tuvuge ngo amen Amen. turacyari ino turi ino kabisa turi ino Imana nibikunda reka mbabwire uwa kabiri wumva Imana amazi Imana imuha umugisha Bibiliya ivuga ngo ni Aburahamu ngo Imana iramubwira ngo Aburahamu we ngo twara umwana wawe Isaka ukunda ngo umutambe Igiswahili cyo kiza kivuga neza ngo mtoto aliyemfurahia kipeo cha uzee wake umwana yari yarishimiye mu myaka y'ubusaza bwiwe ngo hapo akaomboleza bwanangu ngo wataka nikakutolee mwanangu ngo kazaje ndio wataka wa maana we uko nguheza umwana ngo sauti ya bwanake alifahamu mtoe sasa mwana wako wa pekee kafara natamani ukanitolee kare dezovela some Melari denisalarie. ngo arangise ngo arahaguruka sikandeke kuvuga iminsi 3 yagiye ariko ngo ageze ku musozi wa Moriya ahuriya muri imvya avuze ngo katika mlima wa Moriya ngo wa Kristo wazikapo matumaini naho nizi naho niho kwizera kuzamo katika mlima wa noko uzureka sha uku twese twaragiye tuvuge ngo amen none nibabwire sigaje iminota 5 kugira ngo sinirenze tuvuge ngo amen Amen. Bibiliya yavuze ngo ageze ku musozi wa Moriya ngo agiye gutamba umwana ariko mureke mbaza kandi kanto Imana yamubwiye Igiswahili ngaco kiza kirukuntu kiza gisesereza kiza kivuga kaila wala hamla Hala silo. kaza kavuga ngo katika mlima wa Moriya ngo mtoto akamsaliti baba yake umwana baza ise ngo sikumva mbona dufite inkwi tukagira umuriro ngo kondoo mume wa shukurani yuko wapi ariko Abrahamu iyo tuzododesha
iyo tuzododesha udupira twanditse Abraham ngo akamjibu na imani ngo isiyo na shaka wala kuzania ngo akamjibu kondoo mume wa shukrani ngo nina sadiki Mungu atajipatia. Twageze kugitaha tuzamura ibiganza barishwayo. Haleluya! Twageze kugitambo atangiye gutamba ngwijuru ngo marayika ngo aravuga ngo Abraham we ngumeniti na mimi nitakubariki. Tuvuge ngo amen. Amen. Ubwo ngo wanubashe ngo nanje nzoguha umugisha. Yamamubwira ngo nuzokwifuriza umugisha ngo nzomuha umugisha, ngo nuzokuvuma ngo nzomuvuma. Tuvuge ngo amen. Amen. Mu gitabo cyo gutegeka ari twasomye havuze ngo bagira umwete wo kubaha Imana ngo iyi migisha yose izobazaho. Bazogira umugisha mu mbuto zo mu ndari bo bana, bagira umugisha mu mirima yabo, ngo bagira umugisha abatuye abatuye mu mujyi n'abatuye mu cyaro. Twese uwo mugisha ngo turawusangira. Nugira umwete wo kumvira Imana imigisha yose izokuzaho. Torero ry'Imana turandure twubaha Imana mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Hallelujah. Pentekoste nukuvuga ngo uwo munsi intama yarabonetse yo gucungura Isaki. Bukeye abari batunze intama bose buca intama zabo zihari. Tiburi nanga mwiruke. Ineza yawe n'urukundo rwawe n'ukuri byarantangaje. Iyo uza gucungura abakomeye n'ukuri sinokwibutswe. Iyo uza gucungura abakomeye ahari sinokwibutswe. Haleluya. Ineza yawe n'urukundo rwawe n'ukuri byarantangaje. Iyo uza gucungura abakomeye ahari sinokwibutswe. Ninde utagushima, ninde utakurata, ninde utagiriye neza Mana we ahari wadukuye. Ninde utagushima, ninde utakurata. Haleluya, haleluya. Zina ryawe rikuzwe Yesu. Mana we ninde utagushima, ninde utakurata, ninde utagiriye neza Mana ahari wadukuye. Amina we ninde utagushima, ninde utakurata, ninde utagiriye neza Mana. Amen. Haleluya. Tuzamura ibiganza yeme tuvuge ngo haleluya. Semeni haleluya. Mana ihimbazwe. Nukuri Imana ni nziza. Sinzi nimba mu materaniro tuza twumva ibintu kimwe ntituba tubyumva kimwe. Yego nicyo kibazo. Koraho papa we. Ndi hafi kurangiza urugendo rwanje, hasigaye gato maze mbone Yesu. Amavu yambura ku murimo, mubwira bahaye gusubira inyuma. Imibabaro yo muri uru rugendo n'ubwiza tuzabona mu ijuru. Mubwira bahaye gusubira inyuma. Imibabaro yo muri uru rugendo n'ubwiza tuzabona mu ijuru.
ndi hafi kurangiza urugendo rwaje ayi hasigaye gato maze mboneye ayiwe nta mpamvu yabura ku murimo mana we mubwira abahaye gusubira inyuma imibabaro yo muri uru rugendo ihwanye we n'ubwiza tuzabona mu ijuru mubwira we mubwira abahaye gusubira inyuma imibabaro yo muri uru rugendo ihwanye iza tuzabona mu ijuru dukomere Imana amashyi shiramo sebeni papa shiramo sebeni sawa banza ukoreho turirimbe Yefuta tuzamura ibiganza bashaka turirimba Yefuta muve hasi mumfashe simwe muyinsabye jawibuka guhigura umuhigo wahize kandi amashimwe azahore mu kanwa kawe kuko ari imbuto y'umukiranutsi jawibuka guhigura umuhigo wahize kandi amashimwe azahore mu kanwa kawe kuko ari imbuto y'umukiranutsi Yefuta umukozi w'Imana yahigiye Uwiteka umuhigo bati ntugabiza abamoni ikizabaza gusohoka imbere y'umuryango zakigutambira amashimwe kubereye Yefuta umukozi w'Imana yahigiye Uwiteka umuhigo ati ntugabiza abamoni ikizabaza gusohoka imbere y'umuryango zakigutambira amashimwe kubereye Yefuta atungutse kw'irembo umukobwa w'ikinege aza kumusanganira yuzuye umunezero haleluya haleluya ashishimura inyama ye aturamaje mwana waje yo kuko nahize umuhigo imbere y'Uwiteka ashishimura inyama ye ayi mwana waje yo kuko nahize umuhigo imbere y'Uwiteka jawibuka guhigura wahize kandi amashimwe kawe yo kari imbuto y'umukiranutsi haleluya wanasifiwe tuzamura ibiganza yeme bariyo migisha nona Imana we Imana yakugabiye wibare tusige numwe erega wibare tusige numwe erega we erega nishiyo bariyo migisha
migisha nona ai imana yakugari wibare tusige nuge erega weyo regani haleluya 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 wanasifiwe Amen. tuzamura ibiganza gutyo yemewe ko turabyumva neza naye turirimba bariyo migisha nona imana yakugabi wibare usinu usige nume erega we erega wibare usige nume tuzamura ibiganza gutyo we eregani ni nyinshi yo guta wibare tusige nume erega harabakurusha amajambere ariko aya Yesu ntiyahebuje erega ubutunzi ufite mw'ijuru ntawabugura nuko haleluya haleluya ubutunzi ufite mw'ijuru ntawabugura nuko humura ntawobutwika ntawobusenya nta corezo cobugeraho erega ni myinshi niyo gutangaza ukuru iyo bukuru nanzabakiza n'abayumbe bose uriya muri Uganda naza atuyore mu ndirimbo gwereka nawe abazemo umwanya n'uwawe nanzabakiza mwakire gwireka